turashimira rero leta y'umwe muri iyi myaka 26 yo kwibohora natwe mu mbogamizi twari dufite hari ikindi kintu twibohoyeho kuko tubonye aho dukorera hafite umucyo kandi hatworohereza kuba twatanga serivisi imbogamizi nyinshi twagiraga ni ku bigendanye na niba umuturage aje kugusaba ikintu runaka gisaba kuri bukenera umuriro ntawe uhari ubwo byasaba guhita ufata inzira ukavuga ati ntegereje ukajya gutira ahandi hantu hari umuriro mu wundi murenge duturanye ukagenda ugakora dokima wasabwaga gukora warangiza ukayigarura ugasanga yagutegereje ku buryo kubona serivisi umunsi umwe byabaga bigoye igikorwa cy'aya mazi duhawe ku mugaragaro ni igikorwa cy'indashyikirwa kuko amazi twavumaga mbere yabaga arimo imyanda myinshi cyane imisundwe imiserebanya ikagwamo muri ya mazi navugaga yo mu bigega by'amashitingi ariko ubu ni ukuvuga ngo ku munsi wo kwibohora bivuga kwibohora ubu twibohoye wa mwanda twibohoye ya mirire mibi yavaga ku gutekesha amazi mabi ubu ni ukuvuga yuko n'abana bacu tugiye kujya tubagaburira ibiryo bitekeshejwe amazi meza ibikoresho byo mu rugo bikaba bifite amazi bikoreshejwe amazi meza Mugesera Kicukiro Nyarugenge Gasabo Gicumbi na Gakenke n'induzuba ku Rwanda yewe ndishimye cyane ku bw'uyu munsi ni kenshi nabayeho ntafite aho kuba ariko ndashimira Perezida Paul Kagame wadutekerejeho ni ukuri akatwubakira inzu nk'iyi njye narabyumvaga nkumva ari inzozi nkumva ko ntatura mu nzu y'ibirahure nkumva ko ntatura muri sima mbese nta bushobozi bwayingezaho aho natavukiye mu buzima bwanjye numvaga ko mu muryango w'iwacu aho navutse numvaga ko nta muntu waba muri etaje ariko ndashima cyane Perezida Paul Kagame untujije muri etaje nanjye uyu munsi n'abana banjye tukaba twicaye mu ntebe nziza tugiye kuryama heza ndashima Perezida wa Repubulika Paul Kagame we wazanye gahunda ya gira inka mu Rwanda ni ukuri nabonaga abandi bafite inka nkagira ipfunwe ariko ndamushima ko yantekerezeho nanjye ubu bampaye inka iyi nka nayifashe mu kwezi kwa 11 yifata ifite amezi mu kwa gatatu irabyara yabyaye inyana ubu nanjye ndi kunywa amata n'abana bakanywa amata umuryango wanjye urishimye